Nasema tamubonye. Beat killer. Uyu munsi nagiye nasezeye abana banjye. Aho ntujya ubona. Sasa None naguze agashya, man. Akantu wankoreye cyokora, imvura warayigushije hariya mu cyumba, abantu bose barahurura. Yajyana kiranyonga. None wumva, man, mbaza uti byagenze bite? Cya kibebi. Oya, umwana kuriya ntabwo ari ugutaka. Uzi yuko wajya yari arimo gutera igihe hip hop, man. Ntabwo ubizi. None urumva Urabikaze. Abari mu kazi kose akareba, man, babisi nawe rero nta kintu ujya udushoneshaho ya bebe yawe vipi? Ya bebi nawe ryemeye byatari. Ariko man, ntiwiyemere nawe. Ntabwo Ese uzi ibintu. wazabajije, uzabaze wa mujamu. Ntabwo uzi ibintu Uzamubaze. wakoze. Noneho twe twabonye umwanya, burya twarananyonze rero. Ntabwo uzi ibintu wakoze wowe, mwana, bitanaciyemo. Ahubwo ni gute ujya gutereta ibebi ukagenda witwaje Imana, yajya kukumva akakumvaho fuke fegi bivaho? Nta man, mwe ntabwo. Oya, jye gabanya, mwana. Mba abasirikare, reka mbabwiye rero, cya cyana cyanjye noneho dufitanye deal uyu munsi noneho. Baba data we, umva munsi y'urujya, ahubwo ndaba naryamye. Nanjye ndarya akava none. Ngo abaneighbor. Kuri rya dirishya. Abaneighbor. Ukingure twese. Oya, ahubwo ni na korari. Ndadisturbinga, ndadisturbinga. Nushaka udisturbinga na korari ahubwo. Umva, ndaba ndi mu kazi kose. Uwo ntabwo babujugunya, ubu mugira gutya. Urareba. Man, se ngiye ko Waswinga pye, mwebwe ntabwo muba muzi ibigezweho, n'igikamba twarakinyweye, urumva? Zanywa n'isi ndabasoma, noneho ndumva wama icyana size. Ubundi uragifata ukakimanuka, turi kugenda narwo ukakimanuka. Ni bimwe abakiga bajya bavuga ngo turi kugendana, uri kumva? Kugendana. Ni ibyo. Noneho aka kantu karimo ubukana pe. Dore ifoto, dore ifoto, dore ifoto. Mba ndoga sogokuru mwambyaye. Meze bite, bro? Tujye tugendana muri Kristo. Akajama ntabwo kajya. Ariko ubundi ukwataho. Oya, toka stop. Man. Ararijugunya, ararijugunya. Mba ndoga yambyaye. Urandebera uyu mukaritasi. Mwararezwe cyangwa mwarajwe? Urabona uyu mukaritasi? Ndeka ndeka. Urabona ibise byo ni ibi? Nta n'ikinyabupfura ugira. Ubundi ibi bintu ni ibikira ngo Jesus, ego wa mana we, ego wa mana we. Ako akajama ntikajya gahora ari akababisi, na n'ubu karacyari akababisi. Man. Ese ubukwe, reka mbabaze. Kakuriye Ah, he? ah, umva jama, reka twumve oro disikuru ye. Sinakubwiye ngo ijya kurisha ihera ku rugo? Kama ni akazi kawe, nzaba ndora Nyabugogo haba abafana. Ngo wewe iwanyu, reka nkubwire, iwanyu bakuntumyeho, iwanyu bakwise turatsinze, wiyita kamara. Kamara nyine. Ngo baguha amafaranga ngo ujya ku ishuri wiga seminari mu bapadiri, wiga ikipadiri. None ibi bintu uba ukora ntiwakigaga i Rwamagana hariya? Wa mwana we kama, reka nkubwire kama, sawa nyamwanga kumva niyanze kubona. Reka nkusomere aho inshuti n'abavandimwe batari. Genda genda wowe kamara, kamara uranze, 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 ukurikije so wakubyaye. So wakubyaye yigize umusinzi, none nawe ubaye umunyetabi. None babisi, man, va kuri babisi. Ariko Kamara, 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 uzandika ishyano Nyabugogo abagenzi babure. Kamara, kamara, uzagwisha imvura we kamara. Igihe warasiye nturambirwa ariko. Reba dore uri kumwe Uracyavuga? na wa wundi wacica amenyo, nakubwira iki? Reba ibintu byawe. Ngamenyo iyi bayita ni style, man. Ego wa mana. Wembre mu kirokore turavugana. Izo nizo swing. Ngo Yesu umanukira muri aba bantu. Nyumvira nk'ibintu iriya babisi ku bwenge ijya kurishera ku rugo, biriya ni ibiki kweli? Noneho ntacyo, ubwo niba ihera ku rugo, ubwo noneho yagiye kona. Va kuri kadage, man, ngo ijya kwishera ku rugo. Aho ubu nka nk'ibintu bumbwira ngo ijya kwishera ku rugo, icya mbere cyo mu rugo urahazi, mu rugo ahantu hose harakorotiriye, nta byatsi bibayo. Ahubwo se njyewe ndi inka cyangwa ndi ihene? Mva nk'ibintu bumbwira karitasi nawe. Umva i Babylon ibintu yakubwiye ariko. Na mbere nakugiriye inama wanga kumva, none dore ugeze mu butayu. Nyamwanga kumva niyanze kubona. Va. Ibintu bimbwiye ndagaso nyamwanga kumva niyanze no kubona. None reka nze mbikore iki? Nyamwanga kumva Ntiyanze no kubona. Iwacu we, kwambara ubusa byarabananiye, none musigaye mupfuka amatwi n'amaso. Asigaye ukundi wumiye ku nzira, wumiye uri mu biki, ko ndabubwira abacu kumva? Sha, nabaye na wa mugenzi ubwira urugendo rutagerayo. Nibyo nababwiraga. Mana we, nyamugenda, nyamugenda, sha. Umuhungu witwa Turatsinze. Ni kamara. Ni kagati wicaye, wajya kukamanura ugahaguruka. Ehe, ahubwo se ubundi wabuzwa n'iki n'izi nshongo? Ariko mani, kino kiginga n'ubwo nyisherereje zino nkweto, umuntu yabiryamo nk'icyabiri, umuntu akababonye agafegi k'umunsi. Kanze nkwereke icyo nkora. Ehe, ziranagiye se? Ehe, ibi ni ibiki? Mukomeje akazi n'inkweto zanjye ziragiye pe. Ase koko ninde uzijyanye, mani? Mpame inkweto koko. Imbwa yazitwaye ya inkweto binuka kuri yazo, ntabwo wumva ko iyo ngiyo imuka. Aya mababiro. Ntabwo imbwa yazijyanye. Ibi ni ibiki? Ni ibondo. Yubatse umubiri. Sha, kano kajyama nazijyanye n'ubundi nazibonye nizo, ako nyine sha ntaho namuhera. Reba kuri ako kuboko sha, ni uguhara nyine. Abanyantege nkeya tuzapfa nabi. Bino bijyama nubwo ari ibisura, ariko wakiyambaza kariya kabuye da. Si ukajya muri seriye, mani. Ibuye se? Iri ryinyora iyo ubona kwitegura byarangiye. Aka gakoresho se niko batera ubwoba? Nahise nshakisha abakozi, none ndabona muniteguye ngo tubiba mwese. Nagira ngo nkabereke murebe nimba kazashobora kubaka inzu yanjye, ariko nta n'ikibazo cyako. Mbese mu iki? Bazoka. Giribisi. 7. Mana yo mu ijuru, noneho ndabigirane. Nari nzi ko bagiye kunsaba amafaranga yo kugura basi sigara cyangwa za dundagahanga na magwingi, none ngo kubona isabire nanjye naze. Iyo mani wambwiye ngo manika agati nicaye, agiye kumanura nkahaguruka. Mwambore koko. Cyo noneho tugende mbikwereka ukuntu ushobora kumanika nicaye, nkanakamana noneho yicaye. Imbabazi. Mani, ngo namanika agati nicaye, nagiye kumanura nkahaguruka. Noneho reka nze mbikore, nimbikora kandi biragukoraho. None se ubu si nicaye? Nicaye cyangwa ngo nicaye? Reka nkamanike. Nakamanitse cyangwa ntabwo nakamanitse? Kamanitse. Nawe se ubundi bigahaguruka? Sinkamanuye? Ah, makinga. Karitasi. Mama we Karitasi, ujye umenya guca imigani uzi n'ibyo uvuga. Ubu se ubura ndasebye? Sinkamanitse se nicaye, nkakamanura nicaye n'ubundi? Mujye mumenya icyo imigani icyo bivuze. Ntabwo muba mubizi namwe rega. Ndabona ngomeje kuguma hano, aba bajyama banyirenze kanyaruke. Kabomora. Kiranyarutse. Kiranyarutse. Ko mwana ze, biriya ni ibiki mwabana? Uzi ko mbere ahagaho wagira ngo uzi ko wagira ngo ni bya bintu byo mu gitabo cya Pitu, ngo yirutse amasigamana, kanyarukaga, icyo bita kunyaruka. Mani, nakomeje kuyaza ino rogari yanjye, nibagiye no gusuza amadera. Se wowe, uzi ko mwe umujya hano mugazima neza, mukagenda Bimeze mukaga. bite mwana musirikare? Niko mwana ese basirikare, nta n'ikirokoroko mufite ngo munyatse? Nawe natwe se twakomaga, ahubwo buri Kuri zawe mwana, sababu gusa. Ni za nkoni. Turemera Ni umunsi. kwa kugacurika nyine. Oya da. Mbese mwana, kaka kijyama nabonye mwakikoreje ibiti, mwakikore wagira ngo ni bya bindi ngo bya nyirasakwekwe. Shabireka, ahubwo tugize ibyago. Kanshinga akabuno nanjye mwana. We ntabwo uzi ibitubayeho mwana. Agatipe kazana amazimuzimu n'utugambogambo. Ahubwo se uzi ibibaye mwana? Agatipe gakasa ariko wa mugabo we karanyarutse. Karanyarutse. Kanyarutse bunyarutse.